ugapfa ibigeragezo bikawutsikamira ugapfa ku buryo udashobora kwivana muri ayo mateka. Yesu afite ubushobozi bwo kuzura uyu akakuzura pe. Waratawe, warajugunywe, nta cyizere ufitiwe, nawe ntacyo wifitiye. Yesu yaza akakuzura ukabaho. Ntiwambwiye ubwawe ko umuntu wishe undi azabihanirwa. None ko nta muntu ugiye kwicuka ugiye kwiyica uzabihanirwa bingana iki? Abantu bakubitse. Ndashimira Imana yanyirije umwana bazwi inshuro 11. Ndashimira Yera yamukijije. Irumba, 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 Imana irumba. Numugoroba Imana yaduhaye kandi turizera ko nta muntu wageze imbere y'Imana utahe uko yaje. Murabyemera? Reka dusubukure. Nanye subukuraho mwari mu Desire yaragejeje ariko no kuhesha. Twavuye hano ariko biraza kungoraho gatoya. Ariko ntibingora. biraza kungoraho gato ariko ntibingora. Ntabwo byose nabivuga. Ejo twavuye hano nimugoroba ku bari bahari. Twabonye ibintu byinshi. Ariko nari navuze ko nza gusubukura. Nubwo ngiye gusubukura. Abonye akoze Imana twari kumwe atajya kumwe ati wibuke. Ariko n'ubundi niho dusoma. Turasoma ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice ni cya 11. Turasoma ku murongo wa 40. Ngiye gusubukurira hariya. Mwitegure. Kuba imbere y'Imana no kwitegura. Mwitegure ko umwanya uwo ari wo wose Yesu yakora igitangaza. Haranditswe ngo 11:40 Yohana Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana. Usubiremo. Yesu aramubwira ati sinakubwiye nti niwizera uri bubone ubwiza bw'Imana. Amen. Izi ni nkuru ariko z'ukuri. Ubu ni ubutumwa bw'ukuri. Iri ni ijambo Yesu yivugiye kandi rivuga mu gihe kibishye kibihiye ababyumva. Ni Marita na Mariya ndetse n'inshuti zabo bari mu kaga, mu bibazo, bari mu ngorane. Hari igihe umuntu akenera kubwirwa ijambo rihwanye n'igihe harimo ariko ntaribone. Igihe urimo kikaba gitandukanye n'ijambo bwiwe, bigatuma utekereza byinshi utari gutekereza. Yesu ijambo yavuze bwa mbere yarihagazeho, ariko arivuga mu gihe rwose abantu banamutse badakeneye kuryumva. Umuntu yapfuye ku munsi wa kane ngo nakubwiye ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Nta muba w'inkwi azanye abantu bari ku bishyito bota na sukari. Naganira abantu ku manywa ndabwe ndese iyo umuntu aburara ukamubwira ngo ihangane bimufashe iki? Ihangane yaburaye ngo ihangane. Ihangane bamusohoye mu nzu. Ntarindi yavuga ariko naryo numva ritaryoshye. Ihangane mbabwire mwihangane. Yesu niyo narikoresheje. Yaravuze ngo niwizera urabona ubwiza bw'Imana. Ihangane nitwe tuyikoresha. Yesu ntajya yikoresha. Yesu yakoze nabisomye niko bimeze. Ni ibitangaza 36 hiyongereyemo kimwe. 30 yakoze ari mu isi pe biboneka kandi akora kuri buri kindi icyo ari cyo cyose, mu ndwara, mu bidukikije, byose
mirongo itatu na bitandatu kandi arabikora abantu baraseka intimba zirashira nta n'umurimo n'umwe wazanye Yesu atakoze ibintu byose byamuzanye yarabikoze ariko asiga isezerano ndavuga ngo ibyo ntababwiye umwuka azabibabwira ngiye kubabwira ibintu bine Yesu yakoze kandi ndasoreza kuri aya magambo y'umugabo yavuze hano ndahagaruka icya mbere umuntu wa mbere Yesu yazuye ni umwana wa Yayiro yapfuye neza yazuye abantu bane kandi uraza kwiyumvamo aramuzura arazuka asubirana ubuzima niba ari ikintu kinezeza ni ukurwaza umuntu agakira ni ukuvana umuntu muri koma baramushyize kuri oxygene akagaruka kongera akarya Yesu afite imbaraga zo gukiza ariko afite n'ubushobozi bwo kuzura izo mbaraga kandi afite ubushobozi bwo kuzura uyu mubiri uyu yupfa ibigeragezo bikawutsikamira ugapfa ku buryo udashobora kwivana muri ayo mateka Yesu afite ubushobozi bwo kuzura uyu akakuzura pe waratawe warajugunywe takize rufitiwe nawe ntacyo ufitiye Yesu yaza akakuzuruka ba ndimubizi afite n'ubushobozi bwo kuzura umuntu w'imbere na wakabaho uwa kabiri yazuye n'umwana w'umupfakazi w'inayini bamuherekeje neza ariko naratanga ejo bari twagiye gushingura umuntu risoro irimbi ryarangiye burya abantu hari umuntu nabonye w'iwashe ndavuga ndetse waje ryari yo Yesu we twatangiriye ruguru tugeze pfo bari bamuherekeje bati ntitugugarura kandi burya yitsamuye abantu bagarukira hafi n'abadashoboye kwiruka nakwegera muganga yemeje ngo wapfuye ukizanisha ibintu ngo ugiye kongera kugaruka kurya nakubwira ni ibintu ntabwo nari mbyiteze bari bamuherekeje bahuye n'ubaruta haleluya arategeka umwana ava mu ngobyi yo gushyingurwamo asubira mu rugo uwa gatatu ni Lazaro niho yavugiye amagambo uwa kane rero ni wowe ni wowe Yesu apfa yaramanutse agezeyo abantu barazuka iryo ni itsinda ry'umuntu umwe ritavuzwe izina baravuze ngo abo bantu ntibavuzwe izina ariko bahanga muri bibiri baravuga ngo uwo muntu ni wowe mu kuzuka kwe hazutse wowe nanjye niyo mpamvu batigeze bandika iryo zina ni wowe ntiwabitekerezaga n'icyo gihe abantu benshi ngo kandi bazutse buri muntu wese amenye iwabo ariruka gasyata ariruka igahanga ariruka n'abo mu ntara n'abatazi gusoma n'abatemerwa n'abaciye bugufi n'abapfakazi n'imfubyi Yesu aravuga ngo nazukanye ubutware tara haleluya tara ziregra Yesu yarazutse kandi azuka n'itsinda ry'umuntu umwe ritanditswe izina nimuhoberane mubwire ngo ni wowe tera haleluya ni wowe ni wowe iyatazuka iyadapfa iyatabambwa iyatavuka ntiwari kubaho ibindi byose
byari bifite obstacle byari bifite aho bigarukira byiringiro ubwo ndashoje nimwumvise ko nagiye byiringiro yabwiye mu Kristo amagambo atanu bari muri kare yakazo nibutse hari ku munsi wa kane ku munsi wa nyuma mu Kristo agiye kwica kwikata kwikuraho ijosi neza kubera uburibwe naho ndetse murakomera mugihumeka ukiza mu rusengero nibibazo wagize ukabukiza ubishimira Imana n'ukuri Imana yakoze umurimo ukomeye aterura inkota aravuga ngo kugira ngo nzapfe ejo n'ubu buribwe ngiye gukuraho ijosi Giringira aramubwira ati byumbwiye byari byiza kurikije ibibazo ufite bare watinze ariko buretse iyo amagambo atanu rero buretse si wowe ubwawe wiyaturiye mu kanwa ukambwira ko wahoze uri intwari ntiwambwira urugendo rurerure wanyuranyemo n'umwami wawe ntiwambwiye ibikombe ibihanamanga imisozi wanyuzemo ukabinyuranamo na nyiri ururembo ntiwambwiye ubwawe ko umuntu wishe undi azabihanirwa none ko nta muntu ugiye kwicuka ugiye kwiyica uzabihanirwa bingana iki amubwira ya magambo rero aramubwira ngo reka twibwire ko nubwo igihanda cyadufatiye mu gikombe ariko ntigishobora byose twibwire ko nubwo cyadufashe kikatukubita ariko twibwire ko kidashobora byose irya kabiri twibwire ko hari abandi bagenzi nkatwe cyafashe ariko umunsi umwe baragicika haleluya kumva hari abandi cyakubise kirabababaza bararira babura uwabahoza ariko genda kubahotora baragicika tubiganire ntimubibuka Korodi nawe ubu niba utibuka abandi nta joro wagicitse satani yagushyiriyeho amasaha abantu bakubitse icya gatatu ijambo rya gatatu ahubwo aterekereho umubwire uyu mwami waduhamagaye afite ubushobozi bwo kukica kitaradufata atariko ashobora no kutakica akakibagiza gukinga urugi tugasohoka zabura haleluya afite ubushobozi bwo kukica kitaratwica ashobora no kutakica akakibagiza gukinga urugi ashobora no kutakibagiza gukinga urugi akakibyukiriza ya ndwara naho rero mu Kristo yikabakabye ariko bakaba baravuga atari kuzi ko umwami wanjye afite ubushobozi bwo kukica kitaramfata uzi ko afite ubushobozi bwo kukibagiza gukinga ntigikinga urugi uzi ko ashobora kutakibagiza akakibyukiriza ya ndwara Foko mungu! Ngo ari kabakaba rero. Ngo yikabakabye mu gituza. Ngo yumva akantu. Ngo yibuka naho yagaherewe. Yibuka ko ari umunsi yageraga ku musaraba. Aravuga ngo banyambuye ubushwambagara. Banyambira ikanzu nziza y'amabara menshi daraje. Banyambika ku ruhanga. Umuntu wa kera ararangiye. Bambika ikimenyetso cy'umwuka wera. Bamba umuzingo w'igitabo uzajya ugenda umpumuriza mu rugendo bamba n'urufunguzo rw'ibyasezeranijwe aravuga ngo mbabajwe n'inkoni twakubiswe tegakubita n'urufunguzo
unaramubwira ngo wikwigirira nabi ngo ibigeragezo bijya byibagiza umuntu imirimo Imana yamukoreye. Muhombeke amaso dusenye, muhombeke dusenye. Haleluya! Muhombeke dusenge, dusenge. Mureke mabwire ibintu nka bibiri dusengeramo. Nyirururembo afite ubushobozi, afite imbaraga zo kukica kigapfa kitarakwica. Twibwire ko nubwo cyadufashe kikaguteza ibyo bigeragezo, kikaguteza isi, ukaba warahindutse akabaro uri buri wese akakuvugaho ibyo ashaka, ugahinduka icyapa kandi uri umuntu umugenzi wese akabona icyo akuvugaho. Umuntu ajya muri botiki akaba arajyana guhaha dabi. Ariko twibwire ko iki gihanda ntigishobora byose, ariko umwami tugiwe washobora. Nta muntu wazamura haleluya muri iri teraniro akemeza ko Imana ishobora byose. Imana ishobora, Imana ishobora, Yesu ashobora, ibyo udashoboye Yesu le pola sirigra, Yesu arabishoboye. Twibwire ko kidashobora byose. Kandi hari abandi bagenzi bagicitse, hari abamaze imyaka itanu batabyaye ku wa gatandatu barabyara, hari abamaze icumi ku wa cumi n'umwe barabyara. Hola celebrate. Hari abize babura akazi imyaka icyenda ku wa cumi barakabona. Ubu nimwumva ko Yesu yakora igitangaza muri iteraniro, none se burimo wumva waje ubirepeta, waje ubyiteze. Hari abandi bagenzi bagicitse, hari izindi mfubyi zajugunywe, ariko igitondo kimwe Imana irazitabara. Hari intusi zarushye, nimugoroba Imana irazirengera. Hari abantu bahawe akato tubanatari ababembe, umunsi umwe Imana irabarengera. Hari abandi mwafatana ibiganza se, wamuhereza ikiganza mubwire ngo nawe itegure kugicika. Cika, cika, cika ya mateka, cika iryo zina, cika iryo gisuzuguro, cika izo ndwara, cika, cika, cika. Imana yabatabaye kera, niyo Mana ituri imbere, niyo Mana twaje gusenga. Nimuhaguruke dusenge, nimuhaguruke dusenge. Sukumbura mudahaguruka, manze muzamure. Haleluya. Nimwongere. Nimwongere ya gatatu. Abiteguye kugicika mutera haleluya. Ni wowe Mana turi imbere yawe mu izina rya Yesu. Yes, we.
Yesu. Kibibashije ntabwo gishobora byose ntabwo satana ashobora byose kandi ntabwo azigera bishobora abakurwanya ntibashobora byose ntabwo bazigera babishobora reka utuze gakeya tugihagaze ariko turi kwibuka aya magambo meza y'Imana haleluya amahirwe dufite nuko kiriya gihanda kijya kigira indwara igifata kandi yagifashe kikubita hasi kigahwera iyo cyakuziritse urafungura ukagenda Imana rero ijya igisinziriza igikora n'imirimo haleluya kandi nawe ejo bundi waragicitse umwaka ushize waragicitse no muri kino cyumweru waragicitse n'uyu munsi wagicitse rambura ibiganza kiratega kumanywa na ninjoro n'ubu cyari cyaguteze ariko kubera imbaraga zima ntago gishobora kugufata uragicika kuko twaje mu ijoro ry'impinduka mbere yo kuzamura isengesho birashoboka kuri muri iteraniro utarakira umwami Yesu nk'umukiza uri imbata yacyo twebwe imbaraga dufite twazikuye kuri Yesu tumajije kumwizera wowe utaramwizera ngo wihane ibyaha byawe uri imbata yacyo igihe kizashakira kizakwica ariko twebwe mbatangarize ko kidafite ubushobozi bwo kutwica nta bushobozi gifite kuko twizeye afite imbaraga ziruta izacyo ariko utaramwizera kiragufite ntabwo wabura ahangaha nguze tugusengera Imana zamura ikiganza muntu wifuza kwakira umwami Yesu nk'umukiza mukomere Imana amashyi tambukuza tugusengere niko kugicika ukihisha muri Yesu gwira tugusengere wowe ntagusigaye uburinzi dufite n'amaraso ya Yesu aturiho mwongere Imana amashyi menshi cyane muri ijoro ry'impinduka mufashe icyemezo cyiza iyo gishatse kirakwica ariko yatwishe muri Yesu ntabwo cyatubona wowe ntabwo usigaye gura tugusengere ngwino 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 wo gutinda ushobora kuba warasubiye inyuma ariko uyu munsi Yesu arashaka kongera kukugiraho imbaraga kuko natakugiraho imbaraga hari ibindi biri buze kukugiraho imbaraga ntabwo usigaye ntabwo usigaye ntabwo usigaye amashi mashi kwa Yesu aba bahisemo neza wowe kiragufite ariko twebwe nta bubasha gifite kuri twebwe amaraso ya Yesu turiho mupfukame tubasengere tureta dusengere iteraniro ryose mana urashoboye imbaraga zawe ni nyinshi ababumvisha ijambo ryawe barifuza ko wabagiraho ububasha ukabakura ku mubi niyo mpamvu waciye bugufiya babarira ibyaha byabo umeze kandi ubatunganye icyubahiro cyawe kibabeho ubwiza bwawe bubabeho ubandike mu gitabo cy'ubugingo wabone mu maraso ya Yesu turagushimiye kubyumvise tubisabye twizeye izina ryawe ryera amena abadiyakoni babafashe tugiye gusengera iteraniro ryose n'abandi bicaye bahaguruke haleluya turifuza ko Imana yakongera kutugiraho imbaraga nyinshi gihoro kitugenza Yo kiduhiga yo kidushaka ariko nitwihisha muri Yesu nikizatubona twaje imbere yawe mu ijoro ry'impinduka
aba babyeyi bose bari imbere yawe, aba bagabo bose bari imbere yawe, abasore n'abakobwa muri iri joro ry'impinduka duciye bugufi imbere yawe, turifuza kwihisha mu mababa yawe kuko igihanda kirimo kiraduhiga, ariko nituba mu mababa yawe ntabwo kizadushobora. Hari aho cyateze imitego y'ubushumeri, hari aho cyateze imitego y'ibihombo, hari aho cyateze imitego y'uburwayi, hari aho cyateze imitego mu ngo, hari aho cyateze imitego ku burwayi, hari aho cyateze imitego kubyara, hari aho cyateze imitego. Iyo mitego yose muri iri joro ry'impinduka turayiteguye. Cyateze imitego y'ubukene, cyateze imitego yo kwangwa, cyateze imitego myinshi, cyateze imitego yo kwambara ubusa, cyateze imitego yo kwangwa. Iyi mitego yose turayiteguye mu izina rya Yesu. Muri iri joro ry'impinduka imitego yose gihanda yateze turayiteguye. Sa nk'uzenguruka gatoya ngo ndayiteguye. Hari imitego watezwe utazi. Iri joro ry'impinduka avuga ngo turayiteguye. Vuga ya mitego ubona iguteze, vuga bya bintu ubona bikuri imbere, wo kwihagararaho. Iri joro gerageza ubwira Imana ngo uyu mutego nkukuyeho. Niwe uzi umutego watezwe, niwe uzi. Vuga ngo ndawuteguye mu izina rya Yesu. Komeza uzenguruka uvuga mu izina. Umutego w'amadeni, umutego w'ubupfubyi, umutego w'urushako, iyo mitego yagiye iza ikatubihiriza ubuzima, yitegure mu izina rya Yesu. Umutego w'uburwayi, umutego w'inzara, umutego wo kwamburwa, umutego w'amadeni, iyi ni imitego cyaduteze, ariko kubera ko turi kumwe na Yesu, turi kumwe na Yesu, turi kumwe na Yesu, imitego yose yivuge, imitego yose yivuge. Iyi mitego gihana yaduteze tuyikuyeho mu izina rya Yesu. Muri iri joro ry'impinduka ongera utugarukeho, ukora iby'amateka, tugukomeye mu mashyi. Ababyeyi bakuvugirije impundu, turagushimiye kwiteguye, kandi turagushimiye kubihinduye, utugiriye neza, tubisabye twizeye izina ryawe ryera. Amen. Ndashimira Imana yankirije umwana bazwi inshuro 11. Ndashimira Yera yamukijije. Ntabwo nazanye nawe, nawe ni umuririmbyi, ariko yavukanye uburwayi yakize afite imyaka 15. Mwafasha tukayiha icyubahiro. Garafite mukeba we witwa Penina, ariko Hana yari ingumba. Penina yahoraga mukina ku mubyimba, ariko Hana yari ingumba. Penina yahoraga mukina ku mubyimba, Hana ariko umuhigo ati data n'umwana w'umuhungu kugutura abo mukozi wawe. Hana ariko umuhigo ati data n'umwana w'umuhungu nzamugutura abo mukozi wawe. Amarira Hana yari menshi cyane, ariko Imana yarayabonye. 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 None Hana ihanagure amarira yawe, agasusuguro ka Penina kararangiye.
none hani hanagure amarira yawe agasuzuguro kapenina kararangiye none hani hanagure amarira yawe agasuzuguro kapenina kararangiye none hani hanagure amarira yawe agasuzuguro kapenina kararangiye turababazwa dusuzugurwa n'abatatibwe tuguhamagara buri munsi guturengere kandi nta gushidikanya uratwumva dore natwe turababazwa dusuzugurwa n'abatatibwe tuguhamagara buri munsi guturengere kandi nta gushidikanya uratwumva dore natwe turababazwa dusuzugurwa n'abatakebwe tuguhamagara buri munsi guturengere mwami kandi nta gushidikanya uratwumva dore natwe turababazwa mwami we tuguhamagara buri munsi guturengere kandi nta gushidikanya uratwumva irumba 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 Imana irumba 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 Imana irumba wasengeye mu mazi ujya ku musozi ugira ngo niyumvise ariko humura yarabibonye Emmanuel no guca agasuzuguro wasengeye mu mazi ujya ku musozi ugira ngo niyumvise ariko humura yarabibonye Emmanuel no guca agasuzuguro irumba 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 Imana irumba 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 Imana irumba wasengeye mu mazi ujya ku musozi ugira ngo niyumvise ariko humura narabibonye Imanuwe no guca agasuzuguro wasengeye mu mazi ujya ku musozi ugira ngo niyumvise ariko humura narabibonye Imanuwe no guca agasuzuguro komeza uyibwire irakumva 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 ikibazo cy'igihe umaze ku musozi ikibazo cy'igihe umaze mu kigeragezo niwubahe Imana kandi niwirwanire izaza nizatuma abandi ikibazo cy'igihe umaze ku musozi ikibazo cy'igihe umaze mu kigeragezo niwubahe Imana kandi niwirwanire izaza nizatuma abandi izaza nizatuma abandi izaza nizatuma Izizira imana yacu Izaza nizatuma abandi Izaza nizatuma abandi Izaza nizatuma abandi Izaza nizatuma abandi Izaza nizatuma abandi
izaza nizatuma abandi. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ubababwira akantu kamwe. Imana ntabwo izigera ituma abandi. Nigira iki ishaka gukora izaza. Izaza ikwigereho y'ubwayo. Ntabwo izarinda gutuma abandi. Haleluya. Imana icyubahiro. Mana, Mana,
ishimwe Kristo Yesu utarobanura kubuto
mutoni yabonye yuko turabo kwizerwa atugabira umuri wowe turi ndumwa muti Yesu yadukuye yadukuye wakwari turi atuhamagaza urukundo rwe natwe tuzamunama Yesu aho wanguye aho wanguye sinzayibara aye urame te ku mugongo wawe nanjye sinzava ku mugongo wawe urame te ku mugongo wawe nanjye sinzava ku mugongo wawe urame te ku mugongo wawe nanjye sinzava ku mugongo wawe aho wanguye sinzayibagirwa urambetse ku mugongo wawe nanjye sinzava ku mugongo wawe urambetse ku mugongo wawe nanjye sinzava ku mugongo wawe urambetse ku mugongo wawe nanjye sinzava ku mugongo wawe twikaragura mwifata aravuga ngo nitubeho turi mu rwisho rwisumba byose atubundikije amababare yasanze twikaragura mwifata aravuga ngo nitubeho turi mu rwisho rwisumba byose atubundikije amababare aho wanguye sinzayibagirwa urambetse ku mugongo wawe nanjye sinzava ku mugongo wawe urambetse ku mugongo wawe nanjye sinzava ku mugongo wawe urambetse ku mugongo wawe nanjye sinzava ku mugongo wawe tugushimiye twibutse iminsi yacu ya kera tukuraguriye amaboko aho tugejeje mana we tubaye tugushimiye twibutse iminsi yacu ya kera tukuraguriye amaboko twibutse iminsi yacu ya kera turaguriye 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 amaboko Yesu we uri inshuti nziza
Yesuwe, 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 uri chuti nziza. Inchuti nyanchuti, uragendana. Watoza, ikakugaburira, wakambara ubusa, ikakwambika. Inchuti nziza, uwe ni Yesu. Inchuti nyanchuti, uragendana. Watoza, ikakugaburira, wakambara ubusa, ikakwambika. Inchuti nziza uwe ni Yesu. Yesuwe, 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 uri inchuti nziza. Yesuwe, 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 uri inchuti nziza. Yesuwe, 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 uri inchuti nziza. Oya oya, ni agusiku naniwe. Oya oya, ahukara fugati. Sizaba sika, kani sizaba. Ahukomba hete, kumugongo wanje. Mitinya, iyumvira inchuti nziza. Yesu tuvuga, ni mwiza. Niyagusiku baba ye, oya oya. Niyagusiku naniwe, oya oya. Ahukara fugati, sinzaba sika, kandi sinzaba. Ahukomba hete, kumugongo wanje. Witinya, iyumvira inchuti nziza. Yesuwe, Yesuwe, Yesuwe. Yesuwe, uri inchuti nziza. Yesuwe, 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 uri inchuti nziza. Igiciro aduhindura ubwoko tutari ubwoko aduhindura abana tutari dukwiriye Yesuwe uri mwiza nimufashe tumutambire akwishime nimufashe tumushime akwicyubahiro reka tuvugeho bike kuri iyo nshuti yadukoye amaraso ye Igiciro aduhindura ubwoko tutari ubwoko aduhindura abana tutari dukwiriye Yesuwe uri mwiza nimufashe tumutambire akwishime nimufashe tumushime akwicyubahiro Yesuwe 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 Uri inchuti nziza Yesuwe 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 Uri inchuti nziza Uri inchuti nziza Yesuwe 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 Uri inchuti nziza Yesuwe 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 Uri inchuti nziza